Mwiriwe. Komera. Ah, ijoro ry'ikeza, amakuru? Amakuru yawe? Umeze ute? Meze neza. Ye, wagenze neza? Eh. Yewe, ngo twicaye tuganire. Eh. Ah, amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza. Ibintu biri kugenda? Iyo biri kugenda cyane. Yewe, Wari none umeze se ute? Yewe, nanjye meze neza. Chérie, uragira ngo nkubwire ukuntu nyine niyumva, ukuntu meze. Ubu nibyo binzanye kugira ngo tubiganireho. None se ubu ngubu koko urankunda bya nyabyo? Ndagukunda cyane. Ntabwo hari ibimeme, ntabwo hari imyata? Ubwoko mwana, ibyo byoroshye. Ubu nakena nakira nawe, uko byagenda kose urankunda? Ntacyo ntakora ku bwawe. Buriya rero, buriya biranshimishije cyane. Uzankunda mpaka nshaje? Nzagukunda, nunapfa nzawukurikirana. Mwese Kugeza ryari? Ubu ngubu ko mfite amakuru ko hari abantu bamara gushaka babona bakire bakaba bagata abagabo babo, bimeze bite? None se abo bantu wumvishe ngewe ndimo? Uzankunda unkunde? Ngewe nzagukunda. Nagorera sehashika, nagorera he, najya mu rugo uzankunda? Ego, ibyo byoroshye. Kuba igihugu kinyitabaje ngo njye ku rugamba, nazasanga nta bandi bagabo bagutwaye? Reka reka, ntabwo nabikora. Kora noneho, ndabigushimiye. Urakoze. Ni ukuri pe, uzankunde, unkunde, unkunde nanjye rwose. Urukundo mfite rwose niwo narwifite. Ntabwo unyizera ko ibyo byose ndi kuvuga bishingiye ku rukundo, byibura hari ikosa wabonye nigeze nkwanga n'umunsi n'umwe? Nta kosa na rimwe ngukekera, naryo yigeze nkubonaho. Mbese? Usibye ko mbagira ngo mbikubaze mbere y'igihe, numve koko bimeze, asigaye nanjye mbone aho nshingira. Ariko nabyo ni byiza tu. Ni ukuri pe, ni ukuri. Ababyeyi banyu se bazanyemerera? Ababyeyi, mama wanjye arakuzi na papa wanjye. Ko nzi ko Kukwemera ntabwo bigoye. Yewe, nta kibazo, noneho nta kibazo, birabira. Urakoze cyane. Ubwo ngubwo bwasigaye tuzahura njye iwanyu, nje gufata irembo, ubundi bintu tuje ku murongo. Ntaribi, ariko nizere ko uzanjyana mariage. Ewe, nta kibazo rwose, byose nzabikora. Ntaribi, sawa, urakoze. Sawa. Chérie, umeze bite se? Umeze neza, amakuru se? Cyane meza, kuba wabaye mwiza se. Yesu, ni ibisanzwe. Kuri kwibebezwa se mfite igisoni? Ukunda si ubizi? Ntabwo nkunda pe. Aya pe, ndagukunda cyane. Ndetse ubwenge iki? Shaka gukunda pe. Ahubwo se usigaye warabuze muri iyi minsi, usigaye ugiye? Sha, nsigaye mpari mwana. Nsigaye numva iby'urukundo utakibirimo, sinzi ikibazo ufite. Yego ko nsigaye duhura nta na kisu kintu. Cyangwa ufite undi mukobwa wabonye wandutishije? Nzi ko wanyimye kisi. Shereka nyigwe. Aya, Basi. pe, ntabwo Uzore. nshaka. Chérie, ugiye kunkotoza koko? Ngiye kugukotoza? Oya, nzayiguhisha. Nta kibazo. None se gahunda yo kumva? I want problems always. Uzi ko se mu rugo bafite amafaranga? Shangiye bitewe n'urukundo ngukunda, kubabwira bakagira vuba vuba. Ingahe se? Uzanywa nk'ingahe? Si ukubera ari umuhungu si wamukwamisha? Oya se, ko ntayo nzafasha ubundi nzongere. Yego. Basi wampobera. Ese Imana yandemeye iki ubu koko? Uriya muhungu ngo nzamuke, ubwo se amafaranga yo kumukwa nzayakura he? Cyakoze nigeze guteretwa, uriya ni umuhungu ubundi wo gukwa. Inshuti ya, umeze ute? Yesu, umeze ute? Amakuru, amakuru. Mwicare. Mbese wicaye inyuma y'inzu? Sha, nicaye inyuma y'urugo, ndi kwitekereza. Byagenze ute? Sha, Ahubwo ntaguciye mu ijambo, ngeze hariya ku muryango nyine, kubera naciye mu gikari. Gusa ubwo ngeze hariya, Imana yakuremeye iki? Sigaye mutoganye Imana mu kibazo cyabaremeye. Sha, byihore, umuntu ni ukumubona agenda, nawe ibibazo byaramwuzuye. Byakuzuye ute se? Mbona umeze neza. Ewe, byaranyobeye wa mukobwa. Cyagenze ute kutambwira? Suzi uwo muhungu? Yes. Uriya muhungu dusigaye turi mu rukundo. Kakande se wanyeretse nkakubwira wagira ni umuhurubo? Ngo ni uko. Ego ko mana, ego, ngaho mbwira kagira inkuru. Sha, ni ukuri nari ndi kumva nyine ntangiye kumukunda, ariko bitewe n'ibintu byose ari kumbwira ngo nzamukwe, ngo nk'eshanu, kandi ko mu rugo nta kintu bafite, nta n'inka, nta n'imbeba. None se utabeshe, abagore nibo basigaye bako abahungu? Nanjye byaranyobeye, kubera nyine nari ntangiye kumukunda, nari nabimwemereye ngo nzamuke. Ndakakubura ngewe abakugira nk'umuhungu, ngewe ntabwo nashaka gushaka byarurira pe. Ariko se inshuti, reka nkubwire, hari umukire, nizere yuko amakuru y'uwo mukire uyafite. Sha, ntabwo. Ubuse ushaka amafaranga? Sha, mva. Reka nkwibire ibanga. Nahita nkatira Ya, bamwita numvaga mwakora boss kubera ibintu byose afite. Vugisha ukuri. Ego, none se ubwo nibwo wabyumva? Ntabyumva. Ari muri iyi karitiye. Kagira Kandi inkuru. Do hari igihe wigeze gutambuka urimo kugenda, yepfo na mbona umuhungu yakwitegereje. Vugisha ukuri. Umva, nimba yaragukunze uzamufate neza. Gusa nk'Imana yabikora. Sinkwe pasi, ariko uragenda ukemera gukwa miliyoni 5, uzi yuko nta n'imbeba zo muri plafond mworoye. Wowe ubuze ngo uzatanga iki? Nanjye Wenda byaranyuze. Dawe amatunda neza ndaza muri plafond, wenda wagenda ukazibaga inyama bakagira ngo ni inyama, ukaja gucuruza busheri. Ntawamenya. Ha, byaranyobeye pe. None se uzabigenza ute? Mbwira. Nyine ni uwo muntu nyihera pasi, ahubwo ndekane niyo ngegera iri kumbwira. Nyine ngewe muzahura, njye nta pasi nagu nk'umuntu twabanye pe. Iyo niyo nama nakugira nyine. Nerega nende no mu kazi nyine. Bye, si byo se? Sha, reka nkugeze ku irembo. Ntaribi nyine, ariko nyine ubifate gutyo tu. Nibyo rwose. Ubundi umuntu ni gute aba yarihishe bigeze aha ngaha, umuntu agashaka kuhatereta akamubona? Ntibibaho. Hasi ibyo mbonye ni ibya nyabyo cyangwa? Ariko ni ukuri ko ntacyo kanze ndebe ko nahura nawe, ndebe byibuze ko wenda twamenana n'abiri abanza nanamumenya. Kamfate ududokima twanjye, ubundi ndebe ko najya ndebe ko document zanjye nareba uko mbigenza da. Umva ko wowe mbona tuvugane. Sabwo tuzagahuza ubutaha, uze kumumbwirira ko mushaka zo kukumusura sanari. Mwiriwe. Komera cyane. Makuru yanyu? Bo turaho, nta kibazo, turashima Imana. Uwo yawe? Sha, nanjye meze neza, ndashima Imana. Rero nari mbonye utambuka, base uriya mukobwa bitebye, ariko sinzi wenda niba uri umukobwa cyangwa se niba uri n'umumama. Oya, nta kibazo. Gusa biragaragara ko uri umukobwa nyine. Gusa nifuje kumenya, ese mwitwa abandi, uko ni hehe? Nitwa Ariane. Urugo dutuye hafi na gare. Hariya iruhande rwa gare? Ruguru na gare gutya, inzu imeze nk'iri ku gasozi y'amabati y'umutuku, ihita ubona aho ngaho. Ese ni hariya? Nta nubwo ari kure. Ara nkunda kuhanyura kenshi, usibye ko gusa ntabwo muturiye umuhanda cyane. Ntabwo dutuye Mbona mu hasa n'ahari hejuru. Oh, rero hatinze mu magambo, ubundi kubera ko mba mfite gahunda nyinshi, nagira ngo nkubwire nyine nakubonye numva ndagukunze nyine. Ese ufite umukunzi cyangwa ntawe? Umva, urankunze? Mm. Nyine hari umuhungu twari tumaze iminsi dukundana, ariko nyine ntabwo biri kugenda neza. Ni umukene, nta mafaranga, ntabwo ampa icyo mwifuza. Amaze iminsi ari kumbwira ngo noneho nzamukwe n'inka eshanu. Ibaza ubwo se, urumva yaba ari umukunzi cyangwa byakwitwa ko ntawe? Bivuze ko nta mukunzi ufite? Sha, ntawe pe, njye mbifata ko None se ntawe. twakwikundanira? Ubwo se wowe ntabwo uzambabaza? Oya, erega njye niba nifashe nkakubwira ko nkukunda, bivuze ko nyine hari n'ibindi byinshi nyine nakabaye nkubwira, ariko kubera ko utari wabyemera, urumva nyine ntabwo nahita mbikubwira nonaha utari wabanza kunyemerera ko byibuze dukundana. Nta kibazo, ariko nyine ntuzambabaze nk'uriya muhungu. Humura, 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 ntugire ikibazo, sibyo? Okay, sawa, ubwo niba nta bindi. Nangiye no koza ibintu, kagiye ngiye gukora akazi vuba nyine mu rugo batambura. Okay, sawa, bye. Sawa, bye, nta kibazo, tuzasubira. Nta kibazo. Ko wazana kariya gahungu. Sha, byihorere sha, nabonye umuntu w'umukire ewana, musheri wanjye ameze neza. Oh, meze ate? Nari nkukumbuye. Makuru? Sha, ni meza. Yego. Uziko rero ndi kukubaza Merveille, usigaye ubahe? Yego. Ko wanyanze? Yego. Umuntu agira ibibazo ukamutererana kuriya. Oya, ntabwo nagutereranye, ndahari cyane. Mufitiye inkuru. Kagira inkuru rero. Byagenze ute rero? Ndaryoshye. Yabonye chéri. Ngaho rero. Yabonye chéri. Yabonye chéri. Irahira. Mbega inkuru. Atari ka kandi? N'undi mutipe yabonye. Meze ute? N'undi mutipe yabonye mwiza Ufite iko. Maze Meri, reka nkubwire rero. Uyu mukobwa yaranyobeye. Iyo ambwiye abashiri bose ngiye kureba nsanga hari abantu batagira icyo bafite. Badashoboye. Ingo pe. Rero yabonye umutipe w'umukire, chéri afite amafaranga. Ntabikubwira. Erega abakire bagezweho, man. Umva, gahunda siko ni gute? Umva, ni neza. Ariko rero tugiye kuyabyiniramo, nkumva tuyajye. Umva, ariko nyine. Ngiye kumukura ewana, afite ikofi. Ahubwo wera gutinda, bye bye. Genda, genda, genda ukora akazi ngutyo. Na gahunda subize se kuko ari mba Merive. Man, Sawa. ah, tuzabyuzuza. Sawa, nariza. Sawa nyine, bye. Mwamaye, mwamaye. Nuko ye. Mwacyari. Mukomere. Amakuru ni meza Makuru cyane. yanyu? Muraho? Muraho neza. Mukomere. Mukomere. Yego. Mwakomeye. Yewe, turaho. Ntabwo wemera kumpobera none se? Warumbwiye gushyashya. Nkajya mugiye. Yewe, twari turi kwerekeza hano imbere. Hano imbere, hano si n'imbere? None hari akantu tugiye kureba hano imbere, mwaduherekeza tukakajyana kutatugarukana? Nta kibazo, nta kibazo. Hari ubwo tubabangamiye? Oya, niba bitaratinda nta kibazo, tugiye tugenda. We. Reka tubageze hano hirya. Dusubire inyuma. Yego, ntabwo dutinda. Ni akantu tugiye kureba, mwari bitugenda. Yewe, tugereyo. Tugende. Mwamaye, mwamaye. Numva hari aho ndizira. Mwamaye. Sha, reka tumuhe. Ba bosi, mwamaye. Reka tumuhe. Yes! Ngo iki? Ibisa n'ibi. Umutungo. Chéri wawe. Oya, yewe. Ubwo iki kumutu? Ni chéri. Ni chéri wuyu? Uyu ni chéri wawe? Oya, oya, ntabwo ari byo. Oya, oya, oya. Uyu ni chéri wawe? Nibyo. Uri chéri wawe? Oya, oya, oya. Kubigenza bite? Ego, ndabona ibyanyu ntabizi. Mubwira ngo mufite abahungu bazima. Tube Chéri, twigendere. Tube twigendere. Ibyanyu muzabyikiranure. Mva imbere si ngo ku buryo wabinkora. Mbabarira, ndakwinginze, ntabwo nzongera. Mbabarira, chéri, twigendere.